Warangira gafite umufuka. Nanjye. Mama ahoraho kumbona ngo umpereze inkwenene. Bandi byagenze gute? Bari batwishe. Byagenze gute? Bose bya biri wari umpaye nibyo wanzizaga. Bya biri amafaranga yose ko bayajyanye se barayajyanye. Iki? Yo. Wowe tukijyanira. Ah, si ubu koko ntabwo nasiga akanwanya rwose aho kugira ngo musige. Bose bamose. Nta naba musize. Se nibagaruka bakankwanya hano. Basi mwese tujyane. Nibyo se? Eh, nta kibazo. Ubuse nanjye uranyemerera? Nta kibazo. Nta kibazo. Eh, nta Imana igira kibazo. neza we. Urabyemeye kama kwa kama Imana igira neza. Eh, nta kibazo, mwese tujyane. Urakoze bose, Imana izakwita ineza, uzayisanga imbere ukabyara. Urakoze. Sasa. Imizigo yanjye umuziki ndacyagikenera ariko nakigumana. Ntabwo mfite gusubira ku muhanda se? Oya, Nibyo se? turakireka, nta kibazo. Kangutwaze. Urantwaza se? Kangutwaze kamwa. Urakoze bose. Nagusindagize rega nawe narize ko baguhangije. Ah, nategereje mama. Aha si iwawe rwose? Eh, Bari heza. Wandurize intebe rwose. Wapi, nta kibazo. Naza kukwanduriza rwose. Nta kibazo. Ese naho iwawe si rwose? Eh, hano ni imbere. Akagushimira wowe ukabyara. Eh, Usa nabi. eh, nta Naza kibazo. kukwanduza. Ah, mu by'ukuri, Eh. nubwo nababonye ntabwo ari ikintu cyoroshye. Ntabwo ari bwo yaje. Nibyo se koko? Eh, nanjye ndacumbitse. Ubu ku muhanda koko. Ariko nagerageza uburyo bushoboka nkabashakira agatike mugasubira mu byaro. Oya, ntabwo nasubira mu cyaro. Ntabwo nasubira. Ubu se naba nsanze wenda koko mu cyaro. Ntabwo nasubira njye mu cyaro. Gute? Oya, ntabwo nasubira mu cyaro. Ahubwo njyewe kamwereke. Nyishaki nyihera agatike nisubiriye mu cyaro. Wumva se? Hano hantu singiye kuhapfira. Ah. Nase kanywanyi nawe kuko uzansiga usa ashaka kumenya uko Ah, rwose nashakira agatike nisubiriye mu cyaro. Ah, singiye gupfira hano. Se bayi wane koko. Bayi wane. Ahubwo bose none se basi nubwo ugiye kumusubiza mu cyaro ariko ngewe nubwo ntabwo nahava wanyemera nkagenda nkara inyuma y'igipangu cyangwa se nkaba nk'umuzamu byibuze, ariko ntacyo nubwo bitakunda. Ese basi hari ukuntu nabona ukuntu nisukura nkahindura nk'utwenda? Eh? Oya, nta kibazo, ibyo Nasukura nabigukorera. basi nkahindura utwenda. Eh, muri ibyo nabibakorera. Urakoze, uzayisanga imbere bakabyara. Eh, ndabona byaciyemo kabisa. Byaciyemo. Afite n'imyenda myiza. Akoze kudutiza. Yego, yego. Urabona kiki yabereye. Nawe babisimo ahubwo. Rwose Imana ikongere. Yego, yego. Rekura ku cyaro. Ubwo rero igikurikiyeho ni iki? Rero kamanza ngushimire kuko bikorwa n'abantu bake cyane kuvuga ngo umuntu agukure ku muhanda ntakuzi gupfa kukujyana mu rugo rwe, bikora bake pe. Wenda reka mbere kuri iki, uwo munsi wa mbere tumenya yankoze ku mutima. Niko. Nanyagiwe. Uraje se? Eh, narinje. Hari utuntu nari nkuzaniye, wagerageza. Uzi ko kuko ibyo wambwiye ari ukuri. Hano hari ji, ariko ntabwo napfa kuyiguha gusa, nanjye inzara irimo iramvuvura. Irakuvovora. Kambanza sonya. Urakoze. Sawa sawa. Urakoze, urakoze. Sawa, ngabakomera. Ndakomeye, ndakomeye, ubwo umpaye ndakomeye. Ngaho komera. Ndakomeye pe, urakoze, Imana izakongerere. Ubwo nawe. Kuko ndibuka ukuntu wagiye ungurira ibyo kurya kandi nari kubwiye ko nari maze iminsi 3 ntari, uritanga, ntabwo nzi ngo amafaranga wari uyakuye he. Noneho uremera ukoresha amafaranga nk'uko wabisobanuriye ya boss, bagera bakwirukana kugira ngo ufashe umushonji. Icyo ni ikintu gikomeye kandi icyo ni ikintu Imana izaguheramo umugisha. Rero mu by'ukuri numvise uvuga ngo ugiye gusubira mu cyaro. Numva birambabaje kubona umuntu w'umugira neza, akazi kawe ugataye kubera njyewe, ubuzima bwawe wabutaye kubera njyewe, famille yawe ufite mu cyaro n'abavandimwe niwe wabafashaga. Ariko rero byose neza ntabwo ujya wibagira. Warakoze pe. Na mugenzi wacu hano rero sana ndagushimiye. Nubwo ku bwanjye bingoye kubivuga, ariko mwankoze ku mutima pe. Wowe kubona umuntu nk'uko nabivuze uguhindurira ubuzima, reba nkawe watubwiye ko ucumbitse, ariko uravuga ati reka utuzane udutware, urumva nawe wari wishyizemo mu kindi kibazo. Ariko rero wakoze cyane. Rero ntabatindiye mu ijambo, hari ahantu nshaka kubageza, ahantu nshaka kubageza. Urabona ko twahindutse, watwambitse. Rero ku kintu cyiza wankoreye no ku kintu cyiza kanywanyi iki kiyankoreye, hari ibintu nshaka kubereka. Muze tugende. Tugende. Ibyo bintu ushaka kutwereka. Harimo akagendo. Harimo akagendo kabisa. Ni ahangaha rero. Ni ahangaha. Muze, muze, aricyo ushaka kubereka. Karibu. Mwese hano tuzanye ni kwande? We muntegereze gato, ndaje. Hari ikintu ushaka kubereka, siko nabwise? Reka nze gato. Sawa, turagutegereje. Sinzi ahantu agiye, ni ugutegereza, reka turebe. Reka turindire. Tegereje. Hanyuma wabuze uriya mutipe? Sha, nanjye ntabwo muzi, gusa nigeze kumusanga ahantu ku muhanda ndamufasha, nta kindi kabisa. Cyakora wasanga uriya mutipe agiye kutugirira nabi, man. Mwakoze gukurikirana Be Kind. Ntimuzacikwe na Be Kind ubutaha. Kanangize mbasaba ngo umugwaneza, be humble, be kind, sangira duke ufite n'abadafite, kuko ineza uzayisanga imbere. Naho ubutaha, ciao.